tujye muri tennis yimukanye navuze ngo twaza kubigarukaho none mfite umuvandi mu mutaramu ngo ni Nadal waramuse neza ni Nadal wo mu Rwanda umeze neza eh kuvuga gakera mutaramu nuko bikiri mu gitondo kandi bavuga nka Rikirose Rikirose ni umuntu ugira ijwi ritoya uvuga kase waramutse neza Ah watangiye gukinira hehe hanyuma kuri ubu ngubu ugeze kuki wakishimira muri make ibyo ngibyo kuri ubu mbaze kugera ku rwego rwiza rwego umuntu afite kucyakine imikino internationale nkurikije ko natangiye byari bigoye kubona ibikoresho babizi birahenze gukina tennis birahenze bisaba ubushobozi bw'ejo ne mpamvu ubona akenshi talents z'abanyafrika zitagera kure kubera ubushobozi bukeya ariko bigenda biza gake gake abanyarwanda bigenda babisobanukirwa ku myaka 9 yawe yavukiye he kujya tuze tubimenye kuko abantu benshi bo mu Rwanda bahera kuri kabumbu agapira ku mupira wa maguru karere hari muri karitsi wowe kubera iki wahisemo gukina tennis natubwira wavukiye he niki cyagupushinze guhitamo tennis navukiye I Kanombe iruhande rwahoze kwa Byarimana nabanje gukina football nyina professionnel mu bana batoya mvunika ivi bisaba ko bajya kuri baga sinabona ubushobozi none ndavuga reka nago nareka sport ubundi nakundaga sport cyane ndavuga ngo mba guhitaho umukino individuel ku buryo nazo ngiye kugira collision n'undi muntu mitamo gukina tennis ariko mbitangira ari for fun none ngenda mbikunda nsokire igihugu mbikunda niko Ninde wabaye impamvu yo kureberaho kugira ngo utangire gukina tennis uko hari imikino myinshi mu Rwanda guhitamo tennis Ninde biri inyuma Uri inyuma cyane ni papa wanjye ne wampushinze cyane ariko nanone mu gace twari dutuyemo ni wo mukino wari individuel nyine we kuri kije ndi mikino za golf cyangwa indi mikino ya table tennis tennis ni yari iri hafi mu rugo nyamvu ari ya mbere nafashe umwanzuro yo kujya gukina Hanyuma Emmy cyangwa se Nadal. Cye nabonye Kanadali. Nadal uramwemera cyangwa ni Ndamwemera cyane Nadal. Hanyuma iyi nimero wa mbere wananiranye wanze kwikingiza. We nago nyine ni umuhanga abasumba bose ariko nago ngiye mwiyumva nago afite igikundiro cyane kurusha Nadal. Emmy yinjiye mu gutangira gukina tennis ari mutoya inzuzi zawe zarizi. Inzuzi zanjye ubundi zari kugera muri abantu 500 ba mbere kwishi mu rwego mpuzamahanga kanyega ko nzabikira ni ukuvuga ikintu cya mbere cyatumye nkunda tennis nka ku buryo nayigira professionnel natangiye kwikina fofa na kambo competition y'abana none tugira competition I Remera mu bwa mbere noneho dusohokera igihugu nibwo natangiye kwiyumvamo ko uyu mukino ushobora kugeza kure ushobora kujya kuba professionnel kuva icyo gihe nibwo natangiye kwiyumvamo cyane noneho ikintu gituma niyumvamo ko nshobora kuba muri 500 ba mbere mu rwego rwa East Africa ntabwo tujya tugira amashuri muri international kuko tennis yacu cyacyari hasi ntabwo iragera ku level yo kwakira amashuri mpuzamahanga mu buryo bwa professionnel rero aho nzajya gukina nzabona uburyo bwo gukina amashuri muri international ku buryo nshobora gukora mu points nkagira na ranking nziza ku rwego rw'isi urateganya kujya gukina he sasa muri Egypt Tubwire kuri iyo gahunda ikwerekeza mu gihugu cya Misiri iteye ite urajye muri ekipe ese wabigezeho gute ukuvuga ukuntu babonye profile yanjye ya social media kuri Instagram bakora approach ku buryo najya gukinayo noneho ni academy nziza iba mu mujyi witwa Ismailia niho nzajya gukina nzajya mbona na opportunities yo gukora imyitozo iri hejuru ibikoresho biri hejuru nama competition menshi noneho goal yanjye mbashe kwigeraho yo kugira ranking nziza ku rwego rw'isi hanyuma bagutoranya niki kibona nyine cya mbere kuko nari nakose mu Rwanda harimo abana benshi bakina tennis isi yo no mu Rwanda no muri East Africa academy nziza nka Ismail hariya mu Misiri na academy biko byanjye nakose yo ku rwego rwiza ishaka beza niki cyatunye nyine bagutoranya se bagendeye kuki bakubwiye ko bakwifuzamo iki no kuvuga kwebwe ubundi ukuntu bigenda kugira ngo ubone academy nziza bisaba ama rankings rero turuka muri mukino ya international y'abana ya ITF rimeze nka FIFA muri football ni ukuvuga twebwe muri East Africa nago tujye tugira ama points mu Rwanda cyane cyane rero babonye profile yanjye babona ama video ndi gukina technique iyo abari byo bagenderaho bavuga ko nshobora kujya kubakinira muri Egypt
Kuri Instagram uko ari abantu benshi. Kajyana kose kugira ngo bahitemo profile ya. Kugira ngo bakubone. Wowe wigeze ukora pro cyane ibintu byabaye random muri gutyo kwabona. Wowe wigeze byibuza urunabazi cyangwa se academy warayumva kuvuga ngo byibuza nagerageza gusaba abantu ngiye mba pronshinge mbasabe ko bamfasha najye gukina yo cyangwa bo bonyine wagiye kubona ubona birabaye. Nagiye kubona mvuna birabaye nyine imigisha y'Imana. Eh mbonye abakozi approach. Utugarukiye ku mbogamizi ziba mu mukino wa tennis yaba mu Rwanda no muri East Africa hose. Umuntu ashobora kwita yibaza kugeza kuri ubu ngubu niki gituma mu Rwanda tudashobora kuba twakore ranking ndetse no muri East Africa. Ni ukuvuga ikintu cyangwa ngubundi muri tennis cyangwa ngo nta amafaranga. Abanyarwanda nago mwago bumva nyine nago barasobanukirwa neza tennis. Ubundi tennis ikintu cy'ambere talai iragufasha kugira kuri. Ariko buriya amafaranga arushaho kutala nyine. Ukuvuga kugenda ukina amarushanwa menshi ni kugenda ugira experience za match unatsinda ugira ranking nziza ariko ndukuvuga twebwe mu mwaka habamo tournament imwe international. Ubwo se ngo giye ukina n'umwana wakoze wakinye turunwa 36 urumva nta kintu wabona. Niyo mpamvu usanga nyine akenshi imwe zibaye ari imwe mu mwaka usanga badutsinda tutagera kure. Nduvuga haracyari yo mbogamizi yo gusobanukirwa neza tennis umukino nago barawusobanukirwa neza ngo babone mba sponsor bafasha abana bazamuke. Ni ukuvuga ikintu cya mbere ubundi gikwiye gukorwa ni ubukangurambaga kugira ngo abanyarwanda basobanukirwe neza umukino wa tennis. Ikindi ni ugushaka sponsor mu bigo bikomeye biri hano mu Rwanda kuko ntago bajya ntago baba interested mu mukino wa tennis kubera ko ntago bawuzi. Icya mbere nyine ni ubukangurambaga kugira ngo ibyo bigo bibashe gufasha abo bana kujya mu makademi meza yo ku isi bazamura urwego n'ibyo bikoresho biboneke. Nyine n'ubukangurambaga mbese. Reka nizere ko ibikoresho bya Emmy abigurira muri magazine Sport Class. Ibikoresho bya siporo, imyambaro ya siporo, inkweto muri magazine Sport Class ni igisubizo rero hariya mu mujyi kwa Hassani. Ubwo nizere ko nawe rakete ziba ziri utwa dupira twanyu mutera tubaduhaye. Nibonye bihari ku bwinshi. Cyane. Makabutura ameze neza abahari, imipira ibihari. Baga nuko. Za spress nziza cyane. Cyane. Kwa Sheikh Hassani rero ni muri magazine Sport Class. Nizere kandi ko Emmy akorera gym muri Fitflex. Tayari. Ariko biragaragara ko urabona ko n'umuriye wubatse kandi ameze neza. Cyane. Ari na physical fit. Ibyo ni abagabo bagera udakorana na Fitflex. Biragoye. Fitflex wayisanga hano Sonatube ku muhanda wa 15 mu nyubako ya Silverback Mall. Ushaka no kuduhamagara kuri 0784 19 26 00. Hanyuma Emmy. Kugiva ku myaka yawe 9 myaka 11 ndareka dufate mu gihe kuva kuri 12. Utangiye byibuza kumenya ibyo urimo uretse no gukina byo kwishimisha nyine bya for fun wabivuyemo. Niki umukino wa tennis umaze kukugezaho ku buryo umwana waba uri kukumva akakanya yavuga ngo nanjye najya gukina tennis? No kuvuga muri make ibintu mu mukino wa tennis umaze kungezaho cyambere watumye niga niwe wanyishyira amashuri nabonye ama scholarships kuva muri secondary no muri university kuva ndangije. Nanjye umwaka hose nijya kuri scholarships ya tennis kubera talent ya tennis. Rero ikintu ashishikariza abana batoya ni ukwishyiramo imbaraga bakabona ko tennis ari umukino ushobora kukugeza ahantu kure utagatekereza. Kuko ntibagacika intege kubera mikoro birashoboka, ni amahirwe. Hari igihe wabona sponsor ukabasha gukina i Burayi, ugakina muri Amerika, ahantu hose. Ikindi umukino wa tennis wangejejeho ni ukuvuga needs zo mu rugo zose njye wazimenyeraga ntago nasabaga ababyeyi ibintu byose. Oya, ni nacyo nari ngiye kuhita mvuga ni umukino wa tennis hano mu Rwanda wagutunga nk'akazi kawe ka buri munsi? Amafaranga arimo mu Rwanda biragoye cyane ariko hanze birashoboka kuko nyine mu Rwanda naga abantu nyine barikura. Biragoye. Emi, ndifuza ko uduha urugendo rwawe muri umukino wa tennis kuva ufite imyaka 9 amakipe waciyemo kugeza kuri uyu munsi. Kuva mfite imyaka 9 nakiniraga i Kanombe aho ziri kwa Byerimana niho ari ikigwa cya tennis. Ni umukoci umwe dutozaga witwaga Munyamita, twari abana benshi ariko ababashije gukomeza ni bakeya kubera impamvu nyinshi, ubushobozi, aho bari batuye ni byinshi. Ariko kuva mfite imyaka 9 natangiye gukina amarushanwa y'abana bateje imyaka 12. Ndabyibuka iya mbere nakinnye yabereye i Remera mu wa mbere mu batanye imyaka 12 turasohoka
dusohokera igihugu i Burundi nago twabashije kwitwara neza nyuma yaho nagize mu gatanu seconde final gacumi n'itandatu twagiye muri za Fiasa twari igikombe nyuma yaho dukina irushanwa ryo kwibuka abazize Jenoside nabo mbo wa kabiri nyuma yaho nakinye irindi rushanwa ryo kwita izindi ngagi ryabereye Musanze ndari twara mbo wa mbere nyuma yaho gato muri 2017 ngo nyina Rwanda Open abati imyaka 18 naho mbo wa gatatu ryari muri East Africa ryari regional nyuma yaho nyine no ndangije secondaire nubwo nabo nyamari guye kujya gukina muri academy ya IPRC Kigali Tennis Academy babashije kubona talent yanjye mbasha kujya kujyayo bama scholarship nkaniga nkanakina byose mbese muri urwo nirwo rugendo rwanjye hano mu Rwanda rwa tennis kuva watangira gukina umukino wa tennis igihembo cya mbere wabonye cyari kihe amafaranga ya mbere wabonye ntayahe amesha wabonye nanga miryari hari muri 2019 hari umushinga gitwa Cogebank Cogebank Tennis Open nageze muri quart de finale mu ba pro bamayumba 17 niyo menshi nabonye amake ndiye nari nagiye i Musanze ngusha ariko itizindi ngajya amake bamaye ni 15 watuye ko tennis yagufashije kwiga kugira ngo ubone bourse byagenze gute kumuntu ashaka kuba ati wa mukino udakunzwe wa mukino ubundi birashaka kumuntu ashaka kuba na bourse akaba yakwiga kubera uyu mukino byagenze gute rwa rugendo rumeze gute kugira ngo n'umwana wundi ufite izo nzozi yumve ko byashoboka kandi akaba yakwiga ndetse bigizwemo uruhare n'Imana afite icyangombwa ubundi cyambere iyo ufite ibano kandi unatsinda mu ishuri nta kintu cyatuma utabona bourse kuko hari abakoci babigize umwuga bashinzwe kureba izo talents bareba n'ubuhanga bw'umunyeshuri barakubona nyine y'ubushobozi hanyuma tu note yo irimo iragenda watubwiye ko ufite urugendo rwo kwerekeza mu Misiri ni gahunda iteye gute ni gahunda iteganyijwe kuri tariki 15 z'ukwa mbere nibwo nzerekeza muri ya academy iba muri Egypt ni kugenda gakena ufitemo gahunda ki ni nkiye ntego kimara kubona ayo mahirwe yo kujyayo wavuze ati wenda hari intego ujyanye uko byagenda kose mu Misiri kandi mu bwa mbere n'ubuzima bugoye nibwo bwa mbere ugiye kujyayo ugiye kubayo ese urateganya gutandukana kuba udafite none utari kumwe n'ababyeyi mu bandi bana munavuga none n'urimi rutandukanye ugiye gukora nenda n'abarabu benshi nyine ni iki nk'umuntu wowe nk'intego yawe ujyanye mu Misiri intego ya mbere yanjye ni ukuzamura kariyeri yanjye kuko hari opportunity nyinshi zo gukina mu mashuri international ni ukumenya ikinjyanye ngakora cyane imyitozo myinshi nabasha ku goal yanjye yo kujya muri 502 nageraho kubara amarushanwa menshi nkababasha kubana na bagenzi banjye neza ku buryo tuzamurana nyine ku yanjye tugenda tugana ku musozo hari ubundi butumwa wumva watanga mbere yuko wenda tuza no kukurekura hanga kuri mikoro za BNBFM ubutumwa numva natanga icya mbere no gushishikariza abana batoya bagakina tennis kuko hari shortage y'abantu y'abana cyane muri tennis kubera barayitinya kuko ayisaba ubushobozi bwinshi ariko nabashishikariza gukomeza gushyira imbaraga bakayikina noneho tukazabona imyaka iri imbere niba na goal yanjye nayigezeho ariko hakazaza abayigeraho tukabona nyine abana bazamuka muri tennis mu Rwanda ku babyeyi ni ukwirekura bagasobanukirwa tennis kuko hari ubundi tennis ifungura mu mutwe cyane umukino uri mantari kurusha kuba wakina mu kibuga ufungura abana mu mutwe nashikariza abana ababyeyi bose kurekura abana babo bagakina tennis umukino mwiza cyane minisiteri ya siporo numva yakomeza gushyiramo ubushobozi bwinshi muri federasiyo ya tennis kugira ngo babashe no kuzamura abana badafite ubushobozi bakarema amarushanwa menshi andi amarushanwa international yandi bakabasha gutanga amafaranga abana bo mu Rwanda bakagenda bagakina amarushanwa kugira ngo bazamuke bagire experience za match hanyuma iyo academy niza gufata anshalije ku bintu byose cyangwa muzishyurira oya izamfata anshalije ibintu byose tukwifurize amahirwe masa kandi n'intego zawe pe uzabashe kuzigeraho zakore cyane biraharanirwa birakorerwa nibyo twakwivuza kandi wakoze kuza turazinduka hano wakoze nawe kabisa kuzindukana natwe